None kumubaza no kuri gahunda y'ubushize ukuntu byari byifashe. Byari byifashe. Ya Farisi, bitewe n'iyi minsi, kubera ko tutizeye umutekano, ntabwo wapfa kumubona byoroshye. Nabyo ni byo. Ibyo ni byo, uriya ni umurara kabuhariwe. Umutekano urahimbanyije hano. Ese niwo bashyize hano kuri iki kirinzira? Nibo bashize hano. Nizere ko nyine iyo ugiye kuduha tugiye kubona umusaruro wayo. Ariko umenye ko hejuru y'abagabo haba hari abandi. Wowe kuri kumutega iminsi ra? Ntabwo ari iminsi mutega, ahubwo tureke kwizenga mu magambo. Reka mbahereze umuzigo, ibindi iyi time iri kugenda. Reka mbaho umuzigo, ahubwo mujye. Hereza akadogo, hereza akadogo. Mucuruze neza. Kadogo, fata shumba. Bamuvanzemo, ntabwo ari neza. Iyo mari muyifate Ariko neza. Umva. Mwabonye ko harimo ikiraka, mufite mayanyu. Turebe ibirimo. Tubaza byinshi kandi yaduhaye bikeya, petit. Reka turebe. Hari wasi mucekinge, nta kibazo. Ariko mwana, shyira hasi, shyira hasi. Bihagije. Umuntu harimo ibihagije ra? Sha, ibintu birahagije mwa. Mbarebe. Mwebwe muba mujyanye umuzigo, byari gahunda ngiyemo, tugiye kuvugana na Jaffa. Nta birenze nyine tu. Umuzigo numve Ni affaire, ni affaire, muhungu wanjye. Numve ko muwufite. Nta madapfakamani. Thank you, mother. Wewe ndaguherezamo agahimbazamusyi. Tugiye kukure urasoma. Narabahagije washima. Ikintu cyo kizana ibintu Unywa kuri kushi. Igihe twanywereye 500, mwe ejo yaragutoshaga mwa. 500 mana bari menshi mwa. Hari igihe ntabwo yagutoshaga. Yaradutoshe. Atanabahagije. Over. Winda dukwitiye. Mani muze tuturebe. Umva, si reka turebe aho. Ubundi neno twebwe kara kabora tugiye kuroringa, urumva, ni 500 yatarenga yatavaho n'umunota. Urayarenza nyine, ntarabyumva. Uri kubyumva nyine ingoma. None si wowe uri kumbwira ngo bamaze kubahereza, batakubwiye n'impamvu cyagiye batabonetse? Twaganiyeho, numva impamvu yabo nyine numvikana, mpitamo kubaha boro nyine bajye kuyigurisha. Amafaranga yacu yari mu nzira gutyo, turi stable. Impamvu mwa, impamvu yumvikana gute umuntu yarakwiciye gahunda? Ngo ibaze nawe uburyo mba ndi gufera do, umuntu w'umugabo gukina video game, kandi bucya nyine n'umuntu polisi anahanyuze, aramutse ari gutambuka muri karitsiye, akabona nyine ngo umuntu w'umugabo uri gukina video game, ashobora kuvuga ati: "Kiriya ntawe cyuzuye mu mutwe." Ubundi mbere na mbere uyu man ujya urajijisha. Iyo wabashije kujijisha ikiremwa muntu, uba ugifite neza aho amakuru. Ibyo ndabizi neza rwose, kandi game urabizi mu mutwe hari ibyo bitungura. None si mwana, ubutaha hari amafaranga yabo nari nibagiwe kubahereza. Ahubwo uranyibukije ubwo zazinyibutse ibuye. Bya bijama nyine urabizi ko ari ibirara. Byambajije amafaranga nyine, umushahara wabo, ngo nutawubaha sinzi icyo barakora pe. Gusa nyine badufitiye boro, bashobora no kuyijyana, ntawamenya. Oya, yari boro ubundi mu mategeko y'aba drug dealer, iyo uri gucuruzisha iriya boro, sibyo, umuntu yayihaye kuyikujyana. Nta muntu wakiyakwiye kujyana nako twinabitekereza. Oya nyine, nyine ni igitekerezo cyanjye kimvuyemo. Niba nutabishyura amafaranga yabo, bwira nyine turebe ukuntu tubishyura. Nutabishyura ayo mafaranga yabo, bashobora kujyanira boro. Ushatse kuvuga se ko ibyo bintu mba nabitekereje kubahereza kuriya? Niyo mpamvu mba nanagwaye n'imbunda nyine weho. Reba runo runyenda, hariga abantu bicaye rutari rwazana boro ngo bumve ibyo ari byo. Uzi ko isegonda rimwe yari rimaze nk'umwaka, man. Iyo ufite iyo boro uri mu biki? Wallahi, wallahi, man. Gira ibyo urimo gaswere, man, umuntu areba ibyo ari byo. Nayo wazanye, man? Nayo nazanye, man, nta menshi nazanye. Shira ako gakapu hose, gira vuba. Cyaduhaye umwimerere mwa, urabona? Eh, ni umwimerere, kanumve. Cyaduhaye original, shira. Shira hano numve. Mva reka ukuntu twabigaba. Turebe uburyo ibyo ari byo. twabigenza. Vuga mu mapapi. Kadogo, uri he? Kado, uri mu biki? Ubwo ni ndabwo. Buretse, buretse. Ndebere Bob Riswaga, bro, wabaye Kiss Brown. Kano kanya siri kugezemo. For man. Turi cyo bashaka, dogo. Turaje ku kazi tutameze neza, tutafata icumi. Wega we. Umva se, shaka muyimazemo, turatanga ikimwa. Na feri, man, na feri nari yo. Wait, I don't like that, quit it. I'm a real big cynic. I don't really trust too much, I'll limit. But when I do, I'm committed. And when I do, man, I'm in it. I'm by your side till we win it. Ride or die, I'ma always stay with it. Got my mind tangled in knots, trying to hide from the painful thoughts, crouching behind all the memories lost. The happy ones bring the awful spots. I visualize a lot, protagonistic thoughts, antagonistic boss. I try to win, I try to see the plot. Ibyo bintu mba nabitekereje. Noneho impamvu nyine mba nagwaye imbunda ni ukugira ngo ku buryo nyine nabo baramutse bazanye ubwo bumana, ubwo busambo nyine, weho wagenda ukabarasagura. Noneho nawe urabyumva nyine. Ahubwo se ikibazo mbarashe, polisi ikabizamo, yakora iperereza bagasanga ari ngewe nyir'icyaha, ndagenda ute? Icyiza ni uko iryo perereza ryaba riri gukorwa, njye naho naba mburiye naryo. Ngo nyumvire, umva ukuntu mbura ukunshora. Oya, twitekereza ko ubundi iyo utekereje ku rupfu n'ubundi ruba ruri kugusanga. Oya, wewe wikuyemo, wowe urikunda, bro, urikunda. Ahubwo dutekereze ku mafaranga mba ndaguha. Amafaranga ntacyo ari cyo napfuye, ntagese ute napfuye? Oya, none se polisi izi ngo ni abagizi ba nabi ngatwe? Polisi yo yagufunga. Ushatse kumbwira ko naherera muri gereza? Oya, nazana abarara banjye bakagufunguza. Uzi Ntari muri wasi. gereza simfiteyo genge. Ntari wasi ngurukura ati si yamarira ko iri muri gereza nayo. Kuba bari muri gereza bo ntabwo ari abantu, kuko itabafunguje. Iyo genge nyine ntago nashobora kuyibohoza, ubwo bushobozi sinabubona. Ariko nanjye si ujya ubona 50% byo dukorera, 30%, hari abarara twabanye neza bakoze umuti, bahereza nko 50%. Ibyo tubireke, ntari wasi. Ngewe nakemera, suzi ko turi tumeze nk'abavandimwe se. Tumeze nk'abavandimwe, imihanda yaraduhuje. Ngewe rero nakemera gukora, kujya no muri gereza ku bwawe, ngagukorera gahunda, gusa nyine nanjye ngabaho neza muri gereza. Ahubwo no muri gereza twacuruza. Ngo iki? Muri gereza umuntu yatangira mu bucuruzi. Mu bwatsi bw'abapolisi? Mu bwatsi bw'abapolisi ikorera kuri headquarter hariya gereza. Geza. N'abasoroviye nyine, reba nta gereza ituraga hafi y'umugi, urabizi abari mu gashyamba. Ariko Gereza. uzi ko ndi gushaka ikiranguzo cyo gushora muri gereza, nzishyura wa deni. Abarara banjye bajye baraba barimo barutembereze, basomeho, ukumva bagakumbuye. Njyewe akarenge kanjye ngakuyemo, ntabwo najya gucuruza ubwo None uzi wacuruza he? Iyo bagemuriye umupampe wanjye, ujya uribuka ko safety wayi kuyosha, iyo bagemuriye umupampe wanjye mu kirayi, turasaturaga tugashyiramo akaburi. None uzi ngo baba babayeho gute? Baba barayoyomye, yonasara atari unyweye. None ubwo akwishyura ute? Akwishyura ute Oya. muri gereza? Arakubusa nyine, nawe mba ndi kubitura ibyo bankoreye. Ah, Umuntu ni wese umuntu mwiza gusa Oya. nyine nimba Oya, gucuruza bizashoboka, ariko gucuruza byo n'imiryango yabo basohoka, kuko bariya bose bari muri gereza barakize. Nawe uransebeje ngo umuntu mwiza mwagutanga ntuzi. Gutanga burasi nyine usohosa abajama wawe. Iyi ntuzi ngo wadeni umuhaye nk'200,000. Kuko twizinze mu bintu by'abawadeni, uyobewe ko hari isi y'abapolisi mwe? Abapolisi batoya nibo babi, bari abo bo hasi Nyine nibo babi. Wadeni we yafungaga umuntu, ababikaga burundu, ariko nyine Ariko baba bafashwe n'abapolisi baciriritse nyine bo hasi. Kuri sitasiyo, ariko kuri sitasiyo bateraga igiti, yewe data we. Reka tubireke nyine, ubwo sinindamuka mfashwe. Wowe nyine ntwase mwana, iyi boro nayiguhaye ngo ni ifoto. Iyi boro buri irasaga urusasu ruremereye. Abapolisi bo barasa amajeri. Abapolisi nyine nabo barasa Ko amajeri. Nabo bazifitera, leta y'u Rwanda nayo yarabikemuye, Uzi yabahaye ngo ubundi aka kakora iki ko yari X47, wowe aho umubariraga rimwe umubarura. Ni imfashanyo mbese, ni nk'agafashanyo. Nyine ako nyine ubundi ako ni ako kuturinda, Ariko ntabwo ni ako kugira ngo wangereranya n'umupolisi. Umupolisi Nako abapolisi barakaze. Mani iyo mbunda nayiguhaye nyirinze batsikizo ba momo na honeji, kandi wowe niyo mpamvu uri kuroza imbere yanjye, kubera ko wowe twanacanye muri byinshi cyagiye bari bagiye kundasa, agatafari kanjye Naje uragatabara. Gutabara nyine ibyo, ariko tubyihorere, ntabwo Uri nta umuntu muntu ushimira iki. Twacanye muri byinshi nyine, ariko ni uku wa nyine Ni kenshi ucana n'abantu mu bibazo bakabyibuka. Nyine ni byiza kubyibuka, ariko nyine nta n'ibiba birenze nyine ngo kuba nagutabara cyangwa wowe ukantabara, nta n'ibiba birenze, turi abavandimwe, nta n'umuntu ushimira inshuti. Ariko uzi abantu bibuka iyo gahunda y'ubugiraneza. Ubunutse, iyo nshimiye ubunutse ngewe, kuko ibyo ngukorera ni ngaho nabyikorera, mba ndi kubyikorera. Sha, niyo mpamvu wemeraga. Umva rero, weho subira mu makaritsiye urebe uburyo gahunda zifashe. Ahubwo twagiye mu kiganiro twibagirwa boro zacu. Boro zacu ubu ntabwo baba, boro zacu zikurura abakiriya, ntabwo buno baba. Kiriya gikoresho kiri kwica, none ngize ngo Rano urwimi rw'umwimerere warukuye. Warubonye? Nasomyeho mpita mbona abantu babaye bane. Uzi ko ndi kubivuga buriya ngahita nimagina ndi kugira ngo nanone we, ariko ngiye kugabanya nanone, nta mupushayi uba urunywa, usibye ko kaba karyoshye. Ruriya ntabwo rwabura abakiriya, buno babonye, ahubwo ngiye kugenda. Gahunda ni gahunda. Uzi ko hari igihe nsomagaho nkagira ngo bahinduye urutoki, bro. Ibyo tubireke, wanaruka. Numvaga nagahekenya kaba ari gakute karanabahaye 100,000 byamvuyemo kandi naranguriye mu ishyamba. Rero ndagiye. Nyine wowe genda. Ubundi ngiye kureba gahunda zacu uko byifashe, amafaranga yabo ari kuyibuke. Amafaranga yabo ndayabohereza, wowe nimunahura ubabwire ngo ndayabohereza. Bariya bo batumaga mbona uduceri mba ndi kubona. Bahembe muyo baba baza si inyazi se? Oya da, oya, yarandasubiza kuri andi. Yawe yuzuye, ubakureho umushahara wawe. Wowe ugomba ubabwire bayazane yuzuye, yangezeho yuzuye, kuko nawe nabahemba kuyo banze, ni uko ndakura ku nyungu, kuko ndibwiriza amani. Ibyo ni byo bizima, bro, ntari wasi. Shamani, mwebwe ikibazo cyanyu tuba turi kumwe buri gihe, man. Noneho mwatandukana ngo mujye n'ahandi, Inzu man. nziza, ahubwo turi za nyoni itatu zigendera hamwe zikagwira hamwe. Zikarira hamwe. Hari igihe zigwiraga hamwe mugahita bazicira hamwe, nibwo muri rimwe. Ibyo byashoboka. Ndaferi, ndaferi. Ikintu cyawe nawe, man. Ndaferi, man. Ahubwo se, man, ko tumaze gucuruza 20,000? Urabona n'abakiriya bagize babuze, ubwo turabikora ute? Ajyane Ako nyine 20. byanaterwa. 20 aracyari makeya mwa. 20 ni make. Wenda dutegereze ducuruze nk'100 gusa. Ndajana. 100 se warigeza ryarasha? 20 niyo dufite. None ko ari ko kazi, niko kazi ma. Wowe 100 no gupfa kurigeza mwa. Ewe kawe, none yagwidi ngezemo mwa. Kurasa bro. Wenda zagabanyutse nk'igihe wanywereye mwa, ndi numvishe zashizemo mwa. Zashize. Mugire nyine tubwire tu bataragira mwana. Oya man. Tugere twiviremo. Ziriya boro wari wafashe. Tugere twiviremo man. Nyamara ariko tugiye ku gasantere, sibyo? Ku gasantere twagurisha, tugere kuri ka gasantere kariya ka ko mafureri ko kuri Mahoko. Umva se, reka turebe ko.